ntabwo mazi urabona usanze maze gukinga sister yajyanye imfunguzo nimva ubwa mbere ngo inama ubwa kabiri sister yatwaye imfunguzo ariko ubundi kevu nkinga iki ngafunguze tugende ningurira keve telefoni ndukomande nanjye ndahungu nafashe umwanzuro ngo ngiye gukunda kuko ngo ngiye kuzakora nzamakwe naho nakunze umuhungu w'imbwa gusa karingwi nawe umubwire mva rero mubwire waje unsanga hano ntiwaje uhansanga mundekera nawe nakurekera rero uramundekera oya ntabwo mukurekera ariko si ibi ni ibiki uraje ubwo yivugiye yuko n'ubundi waje nta gahunda mufitanye ibyo biramureba ariko ninjye akunda ubwo ni iki se kagukunda ndabizi mva nkakubwira n'ubundi nabonye uri n'inshinzi ufite n'ubushinzi oya ntabwo mukurekera ufite ubushinzi ngo ujyaho ayo maso maze ndekura akobwa kishinzi gusa umva karibu nawe umubwire nungutse ikindi gitekerezo ngo nujye kubikemurira hariya nawe ahari umva so hano akubwize ukuri mwese ndabakunda nta kibazo nimba mubyemera njyewe ndakomeze mbakunde mwembe dukunde twese cyane kandi urabyumva gute njye nta kibazo mfite oke reka rengeye mubwire niba wumva ugiye kudutunga twese kuko uyu munsi ntabwo dushobora kuva hano ubwo ntabwo binashoboka fata telefone uhamagare mama wawe umubwire ko wazanye abagore babiri gira vuba urumva ushaka umuhamagare gira vuba umuhamagare ntibimubwire nyine mubwire ko afite abakazana babiri njyewe nta bushobozi ndabona bwo kuba natunga umugore bivuge noneho wibereye mu mikino umwanzi wanjye n'uyunguru muri babiri mu rwanda usohora undi hanze mubwira umugore wanjye imbaraga nyinshi nari kubakunda mwembi ariko mwahisemo kugira ngo murwane utsinze imirwano akaba ari we tubana Karine umukobwa w'intege nkeya umukobwa w'imico myiza nta nubwo ashoboye ibintu by'imirwanire ku bijyanye n'uwo tuzabana rero kugira ngo birigaragaze nubwo watsinze imirwanire ushobora ejo bundi kuzamubitera no mu nzu ntakundi nyine ubwo amahirwe ntabwo aba ayanjye Thank you.
ndekere umugabo wanjye natsindiye vuga vuga cyane aho kugiwe nyice ndamugwa uramumpa ishoranga keve bure rero dusigaye hano turi babiri twenyine ndagira umbwize ukuri kandi ntumbeshye Karina amaze kugenda ngira ndashaka umbwire urangiye mundi ibintu biciye mu kuri umbwire hagati yanjye na Karine ukunda nde nge nisanga ukunda Karine ndabareka mwikundanira ko n'ubundi nta rukundo rwo guhatiriza urya ruba nta namahirwe umuntu ashobora kurugirira ngize ukuri guhamanya n'umutima wawe ari nge na Karine ukunda nde muri kimba neza Karine mukunda kurusha uko mukunda ubwo rero uratera Karine mukunda kuruta uko nkukunda maze kungira indaya none uratangiye ngo Karine mukunda kuruta uko nkunda umva nkunda cyangwa urorere nutandongora nge nzakurongora ntimukazajye muza gukina mu rukundo kuko abantu twarababaye Sore ndi uze kuguhamagara ndakubwira gahunda nyuma ya saa sita natinze
kumurimo ikiro bwenge uratekereza ubusibe nibikira mukiye muko. Nose bigutwara iki jene? Kubyina se n'icyaha muri urugo. Nose biringiza icyaha. Nose kubyina n'ibyo bidenze iterambere ry'urugo. Kandi ubundi ntabwo nuko. Nari kukubwiye uwe nta terambere ushobora kugira. Narakubwenge ibintu byo kungira ngo ntunkunda ubifashe hasi. Wankunda utankunda. Nakubwiye neza yuko nutandongoranye nzakurongora sineze gusohoka muri urugo ibyo uvuga byose. Nese ubukura mu kucuranga byonyine ni iki biri. Sheri ibyo tubyora n'ubundi byarangiye reka. Ushatse wareka tukabana mu mahoro. No ndabizimije ongera ubicanga. Oya. Cyo kungira ubwo reka wimbihiriza reka. Wimbihiriza umunsi kaza no kugira. Nakubwiye ibintu kuki utabyumva. Nakubwiye ngo utacana bino biradiyo. Ako none wahuvuye sinzi ibyo bavuga. Ako uzi ko ngende ka. Urambaze. Ndeka nibyimbi. Wandekuye. Urandeka nibyine cyangwa akuri. Ndavuze ngo ndekuye. Ako uzi ko ibintu bawigira no mu rugo batabizi. Wazabibabwiye se bundi ko washatse umugore kibura niki. Ndabwa sana. Urabona umukobwa mu buryo unyerekanye wanyu nagusebya. Ahunda ibyo bintu byo kungira ngo ntunkunda nakubwiye muzabyihorere. Ntabwo neza guhinduka rega. Watekereje ibintu. Nase warumaze kungira indaro kumva ko ngiye nshobora kuva muri urugo nkagenda nzarugumamo n'urambirwa uzarunsigemo. Sineze kuva hano. Ukazagira mu kucuranga. Ubuse hano mu rugo gucya gucurango ibintu byinjije. Ariko nge ntabwo numva gucuranga ahantu bibangamye he? Birageza nimugoroba hinjiye iki? Nase undi bera kwanjyanaga muri boîte ubwo twinjizaga iki? Icyo ninjizaga icyo giye n'isaha n'icyo ndi kwinjiza. Ndeka nibyinire. Ndavuze ngo utabicuranga kandi ibyo mvuze ubyumve. Kandi so. Ngana amahugurwa ninjira akamaro. Nese gushaka kumugika kurangiza hano. Merekeza ngo basi mbere bangeje. Uzansubiriza bakwe gisenge. Nshinzi umukobwa ngiye kugaruka ariko umukobwa ushakira iki ku mugabo?
Erega nubundi ntago nari nkwizeye. Kubera yari n'amahugurwa y'umunsi umwe. Ndangije nkubwira iminsi ibiri kugira ngo nze kubasangana n'uyu mukobwa. Reka nze bakubite ubundi byihuse mbahisemo n'ubuzima. Wigira no murugo batabizi. Wazabibabwiye se bundi kwashatse umugore kibura n'iki? Bibabwira se ari ngiye. Umukobwa mubi ku buryo unyerekanye wanyu nagusebya. Ntabwo nkunda. Ibyo bintu byo kumbwira ngo nkunda nakubwiye uzabyihorere. Ntabwo neza guhinduka rega. Watekereje ibintu. Nase wari umaze kungira indaro kumva ko ngiye nshobora kuva muri urugo nkagenda nzarugumamo n'urambi rw'uzarunsigemo. Ni ikaze rero. Nakoze kuza nuko mwari mubizi twagombaga guhurira hano kugira ngo dufatanyize hamwe kureba uburyo twafashe Petit Frere ku kibazo cye amaranye iminsi na madamu. Ubwo rero natangira muha umwanya akatubwira uko ikibazo giteye. Murakoze nshuti nawe muvandimwe mfitanye ikibazo n'Umulisa. Umulisa namubwiye kenshi ko ntamukunda yanga kunyumva. Ntako nagize ntabwo yumva. Nkaba rero nagiraga ngo mube mwamfasha mu munyumvishirize abashe kuba yataha agasubira iwabo. Ako umugabo wanjye amenya afite ikibazo mu mutwe. Sinumva ko anutse. None se ni gute twaba twaratangiye gupanga gahunda yo kubana y'ubukwe? Twajyaga kwipanga se ariko tudakundana noneho. Njye ndabizi ko umugabo wanjye rwose dukundana. Ahubwo sinzi ikibazo afite mu mutwe. Turi hano kugira ngo tubafashe n'abavandimwe baragira icyo babivugaho. Ariko rero ntabwo ari ngombwa ko abantu buri gihe babana bakundana. Ushobora kubana ubuzima bugakomeza, urukundo rugenda ruza gahoro gahoro. Ariko uru rubanza ni urucy'abana. Undi ni gute umuntu abana n'umuntu adakunda? Ubundi urukundo ntabwo baruhatiriza rwose. Si ibyo se. Ariko kevu. Undi gute wabana n'umuntu udakunda? Ku rukundo rudahatirizwa. Ngenda gukunda nzakomeza ngukunda wenda nashaka zanyice. Ariko muzi ko ibyo byose murimo kuvugira mwese. Muzi ko ntwite inda ya Kevin. Nose ari kurakasanga inda nzajya kuyibyarira hehe. Ariko si umuri. Uravuga ngo twite inda yanjye ni njye mugabo wenda ngenyine utera inda. Ubuse ejo bundi ko waraye ku Gisenyi namenye wararakora ibiki? Kuhora umbwira buri gihe ngo ugiye mu matsinda y'abagore namenye uhurirayo na bande se. Twikunda yanjye. Nijye mugabo utera inda se ntabandi babazi guteye inda. Ariko se Kevin. Ko twabanye kuva kera, ko twiganye. Ko tuziranye bihagije. Ndakuzi ukunda kuvugira mu migani. Ubundi kumva umugore wawe uri kumwanga ni ikibazo cyo kumwanga cyo kwanga kubana nawe. Ariko ngewe ubundi uyu nguyu ndabizi n'ubundi ukunda kuvugira mu migani kandi nawe kuko ntigeze ntumva avuga ngo ushobora kuba ufite ikibazo cyangwa mu kibazo cy'ubushobozi bukeya watubwira. Ariko niba hajemo ikibazo cy'ubushobozi Kevin ni umuvandimwe wacu ndumva rwose twamutera inkunga akajya mu murenge. Ako kantu byashoboka. Mwumvise politike ziri hano. Abikora rwose. Politike uri kumva hano zose ntuzishyire muri uwo mutwe. Twaje hano kugira birukane Umulisa. Urabizi ko ari njye nawe dukundana. Rero ibindi bari kuvuga hano ntubyiteho. Kora icyatuza. Sibyo? Ngenda gukunda. Nta bindi ntubyumve rero.
noneho ku byo uyu mushuti wacu avuze mu by'ukuri rwose numvise muvuga ku kijyanye no kuba mwadufasha tukajya mu murenge nimba ari ibyo ubwo wenda Mulisa ndamukunda nta kibazo Mulisa ndamukunda pe Umurisa uramukunda? Akuzi ko koko nta byawe. Umva. Akanzu uraheba koko. Ubundi nari ndambiye kuza buri munsi nkataha nakubiswe. Umva nanjye nzagutwerera rwose. Nzabona umuntu hano nanjye.